ari na vice president ahubwo Damose yego yaje no kufungura conference nangiye mu Zanzibar ni wabo ndahaze uwo yasimbuye twa Magufuli twariganye rwose ni wabo ndahaze hano irya mu busukuma ari bamwinyari bamukapari ba Chikwete yewe nanyerera ubwe nge nabaye ni ajyaga njya niwe mu rugo eh mwari mu Julius nyerere yewe yes absolute rena abana be ba makongoro naba nema ndabazi cyane rwose yego none ariko yurebye nka Tanzania urwanda na Tanzania ubwo ndihuta yego rumeze neza muri rusange ntabwo najya mu tuntu tw'udutogore duto duto yego ari ikimenyimenye kimwe ameze neza nuko jewe iyo ngiye muri Tanzania yego ejo bundi nandi njayo kenshi yego Naura usibye ko wenda jewe kumwe ariko nge no kuzamenya ko nari umutanzania ntibyoroshye ngezayo ya njayo bari nta nubwo banabikeka abandi bo bari kwa nibyo twavugaga n'igiswahili aho kwa karega peti kanateremukaga mu karitsiye suna gafamia yabivuze gutyo rera ageze nk'imwanza cyangwa nka Dar es Salaam akaga peti kanateremukaga mu karitsiye kanakulaga bitika bahita bumva ko uyu muntu atari umuswahili naho geze uko mbivuga nge mbivuga neza ku buryo nta muntu numwe ngende umutanzania umwimerere ariko navugaga muri rusange Tanzania ndayizi neza umubano wayo mfite umuryango munini umubano Tanzania n'u Rwanda umeze neza cyane umubano wa Uganda na Rwanda umeze neza cyane umubano wa Rwanda na Kenya umeze neza cyane uje urabibona umubano wa Rwanda na Burundi ntabwo umeze neza cyane ariko mu baturage umeze neza cyane ikitagenda ni umupaka ejo bundi uyu mugabo yafunze ariko nawe akaba yanabi ikintu kiba gishingiye ku muntu ku giti cye yego kuko nk'iyo perezida avuga atari ko abanyarwanda baturiraga umukeke n'indagara ntabwo ari abarundi ntabwo ari guverinoma cyangwa inteko cyangwa se abaprofeseri cyangwa se abanyeshuri cyangwa abaturage b'abarundi bamubwira ati genda utubarize indagara cyangwa imikeke cyangwa ibikini niwe ku giti cy'uba biba bimujemo none akavuga ati mwebwe dore turakize cyane nta gihugu kimeze ibyo ni ibintu umuntu ku giti cye ariko hagati y'abarundi n'abanyarwanda nta kibazo gihari n'urukimenyimenye hari n'abana baba uzanabyumve hari n'abana b'abarundi bakora za reportage bazikorera za Voix de l'Amérique n'ahandi kandi bibereye hano i Kigali cyane nari ngisubiza ikibazo rero cyawe cyararondogora cy'abanyamakuru abanyamakuru za social media zijeje ubundi yego kuri geze ifite ibintu bitatu byiza yego cyangwa bine yego ikintu cy'ambere nuko mu rwego rw'itangaza makuru yego umuntu wese afite kuguha makuru uwo ari we wese yego atagombye kujya kuri radio Rwanda cyangwa televiziyo Rwanda cyangwa igiki icyo rero ni cyiza cyane ngo niba umwana nkawe isa yego ushobora kwigurira kamera yego cyangwa se mukuru wawe cyangwa undi muntu w'imfura cyangwa inshuti akayikugurira ufite igi kamera nziza yari yahenda cyane yego izi ngizi ni kamera zikomeye cyane ukagenda noneho ukajya gutara makuru ukaza ukayageza kuri rubanda utagombye umuntu uguhagarikira ibyo ni ibintu byiza cyane icyo ni cya mbere icya kabiri kiza nabonye ubundi gutara makuru ntabwo bishaka umugore cyangwa umugabo kera ntabwo wapfaga kuba ari inkuru uko wiboneye byashakaga abakobwa baravuga ngo baracyanuka ariko wabonye ko hari abakobwa nk'abo navugaga ba Agnes abitwa ba Scovia bitwa ba Tijara Kabendera nabo zanjye gukora n'abandi benshi abitwaga ba Anne abitwa ba Soraja ya none cyangwa babona ni abantu benshi ubu rero ibintu byateye imbere abagore n'abakobwa n'abaki bose bajya muri social media bakavuga bapfa kudatongana gusa ubundi hari ibintu twabaga tutazi
na radio ntiziharenge yego ndaguha nk'urugero imyaka itarenze 10 nigeze guhamagara radio Rwanda ngo baze gufata amakuru hariya hariya hakurya ha barambwira terekada ubwo ko byageze ngo ku rwego rwa segiteri yeye cyane mugarije ubwo ntabwo muri abaswa urwego rwa segiteri undi mujyayo amakuru se ashaka urwego ruhe ni ibintu nk'ibyo rero byateje imbere ibyo ndabyemera cyane gusa ikibi kirimo harimo iyaba bagendaga ku cyo bitwa deontologie professionnelle cyangwa se ethics yego professional ethics bisaba ngo itangazamakuru bishingire ku bintu bitatu yego ari byo information Chana. Information ni ugutanga amakuru nyine yego gutara amakuru ukayatanga kuba tayazo ukabimbamenyesha yego hakaba n'ikintu bita education education ni ibintu nk'ibi byanjye jyewe nyiramahirwe urumva neza itangazamakuru ndanaryigisha yego ariko education ni ukuvuga kwigisha guhugura abantu yego kubaha ubumenyi gutanga ubumenyi muri make yego iyo niyo yita education hakazamo n'iki bita entertainment entertainment ni imyidagaduro ubu rero imyidagaduro y'abasore ntabwo y'ibihe tugezemo nabihuriye ni abantu rero babijyamo ahubwo bakabikoresha nabi bagatukana ngo baridagadura bakajya mu businzi bakerekana ntabwo wakwirirwa ufotora abantu basinze n'abantu basambanye n'abantu bambaye ubusa n'abantu barwanye ngo ubyite imyidagaduro none ngo ubyite ngo ni imyidagaduro ntabwo ari byo shahisa we yesa icyo tugiye uzabikoresha radio yawe iyo televiziyo yawe ye ni ubundi ngo ubonye abantu batemanye bagira gutya wumve nguzanyemo ngo imyidagaduro cyangwa uzajyemo inkuru ibyo na ubundi journalism biranababaje harimo n'abantu bari muri journalism noneho bitari na YouTube cyangwa se bya social media ariko na siyasa ni politiki yego ari ahantu njya mbigira abantu bakagira ngo ndishogora cyangwa ndirata kuko bumva ngo ni abanyapolitiki kuba uri umunyapolitiki ntabwo bikugira ko ufite ubutegetsi yego cyangwa kuntegeka nkande wowe ahubwo ni ukuri minisita cyangwa uri depite uraza kumbwira icyo nkora njyewe ndi porofesa nzi icyo nkora njyewe n'ibyo nigisha ndabizi ariko nakubwira ukarakara urarakara uba uri ikizeze rwose wowe ubwira ni wowe wa musore we uri ikizeze ibikora ntabwo ari byo uko ndabikurusha ndabizi uko bikorwa nawe rero kwibaza ngo ndi maronga ngo ndi muzehe ngo ndazana ibya kera oya ntabwo kuba uri umuyobozi kwicara mu modoka ya vewiti nubwo ntayo nigeze ngira cyangwa ntayo mfite cyangwa ya purado nubwo zitabagaho ujye mu modoka wigira utyo ufungamo bya fime umuntu unakunda munsi ati afade cyangwa se minisita kanaka uraho ujye uraho nawe ibibazo burakomeye ukomeye iki ariko ubukomeye ko buri mu mwanya w'abanyacyubahiro iyo ugukomera ariko ntabwo bivuga ko iyo urebye nabo wari ukomeye urakomereka shaka aho haragukomeretsa rwose noneza niwumva abo barara biruka abo birukana abo bagira ngo utakora amanyanga bajya mu ndonke bajya mu biganiro niko shaka babyigira he ni amahirwe uba ugize ntabwo ugomba kubigendera ngo ukandagire abantu oya ntabwo agomba kubikoresha n'abanyamakuru rero ni uko na za social media kuba hari umwana ejo bafashe daseka bamuburanije atari ku bundi washakaga iki ati ndagira ngo mumenyekane bati ati buriya nari ngiye gutwika mba n'ayo magambo bamukoresha ngo yari agiye gutwika sha nayo ni amagambo atari yeye iyi ni ururimi rugezeho ati natwigaga kugira ngo mumenyekane yeye ntabwo rero njyewe najya gutwika iyo uvuze gutwika nibuka gutwika uruhira gutwika ibiyorero gutwika inzu byo n'ububira cyane mu mutwe abantu b'iwacu bigeze batwikira nyiri umwana bagahunga ibyo rero uwo yavuga ngo yagira ngo atwike amenyekane ukumva rero ni nk'ibyo byose yanakubwiraga ni ibintu birebire wa mwana we
wirondogora ku mugani wawe uzashaka ubwanyuze to nzaza tubiganira ahubwo reka nkubite ku ijambo ntaza kwibagirwa kugenda nkubajije ibibazo byanzanye nifuza kukubaza ku mubano w'u Rwanda n'ibihugu bya Afurika cyane cyane by'amajyepfo ya Afurika SADC uyu mubano ubona wihagaze ute ntabwo nkuvugaho cyane kubera ko nge ntabwo nubwo ndi professor yego wabanye n'aba bantu ndabaze aba bantu b'inkotanye cyane twarabanye ahubwo hasigayemo bake abandi ni abasore abasore nigishije cyangwa se biganye n'abana banjye yego ariko abakuru nyine nkabona kubwiraga bo rwose turaziranye barananyubaha n'ukuri ndakurahiye cyane kuko na perezida wa Repubulika ndabizi kwanze yego ndabizi kwanze rwose kandi anzi neza n'abandi benshi nabo bantu kubwiraga bati turutaremare n'abandi nkabo ari nabanya kwigena n'abandi twabanye nabo mwagiye muhura imbona nkubone iyo ya twatangiye iyo nakubwiye ko nagiye mu ejo bundi nabonye mu benshi twabanye gusa benshi n'abasirikare ubu ngo babasirikare abari basirikare bamaze gusaza abandi bari muri za pansiyo twagiye mu kiriyo cya kwa karibu ariko numva ndishimye cyane baranejeje abitwa ba kaka ba dodo ba denisi benshi ni nari nahirukaga kera ba bagabo bajyori bagabo n'abandi benshi baruta n'abantu n'ukuri ndumva ndishimye kuko nabahirukaga kera yego kandi nta hantu mbura nabo ariko ni abasivili n'abenshi icyo nakubwiraga gusa nuko ntabwo ndi bujye muri politike y'ibihugu yego kuko ariko ndabikurikira neza cyane kuko ari umuntu ajura kukubwira ngo nari mu bikikirano cyangwa ndi ambasaderi cyangwa ndi kanaka yego yaranyuze akakwirataho cyangwa akagira gute akagira ngo arabikurusha kandi ubizi ariko wowe kubera ko ari mu biro bye nyine ubungubu ubundi yagombye gutekereza ko ejo nawe azaba yavuyemo yakuze yashaje ariko ku bijyanye wenda nk'icyo arumbajije yego u Rwanda ubungubu agiye rwose nanabikubwiza ukuri ndakurikira neza cyane yego ngwaye nk'urugero abantu bitwa ba minister Samia Suluhu yego perezida yego Jemuzi ataraba perezida ari na vice perezida ubwo Damuzi yego yaje no kuvugura conference nagiyemo Zanzibar ni wabandahaze uwo yasimbuye yitwa Magufuli twariganye rwose ni wabandahaze hano hirya mu busukuma ari bamwinyeri bamukapari ba Kikwete yewe nanyerera ubwe nge nabaye ni najyaga ninjya niwe mu rugo mwari mu Julius nyerera yewe yes absolutely n'abana be ba makongoro n'aba nema ndabazi cyane rwose yego noneho ariko iyo urebye nka Tanzania u Rwanda na Tanzania ubwo ndihuta yego rumeze neza muri rusange ntabwo najya mu tuntu tw'uducogore duto duto yego ari ikimenyimenyi kimwe ameze neza nuko jewe iyo ngiye muri Tanzania yego ejo bundi nandiye yo kenshi yego ntawura usibye ko wenda jewe kumwe ariko nge no kuzamenya ko nari umutanzania ntibyoroshye ngeze yo njya yo bari nta nubwo banabikeka abandi bo bari nibyo twavugaga n'igiswahili yego aho kwa karega peti kanateremukaga mu karitsiye sunaga famia yabivuze gutyo rero ageze nk'imwanza cyangwa nka Dar es Salaam akagapeti kanateremukaga mu quartier kanakuraga bitika bahita bumva ko uyu muntu atari umuswahili naho geze uko mbivuga nge mbivuga neza ku buryo nta muntu numwe ngende umutanzania umwimerere ariko navugaga muri rusange Tanzania ndayizi neza umubano wayo mfite umuryango munini yego umubano wa Tanzania n'u Rwanda umeze neza cyane umubano wa Uganda na Rwanda umeze neza cyane cyane umubano wa Rwanda na Kenya umeze neza cyane uko urabibona umubano wa Rwanda na Burundi ntabwo umeze neza cyane ariko mu baturage umeze neza cyane ikitagenda ni umupaka ejo bundi uyu mugabo yafunze ariko nawe akaba yanabi ni kiba gishingiye ku muntu ku giti cye yego kuko n'iyo perezida avuga atari ko abanyarwanda baturiraga umukeke
n'indagara ntabwo ari abarundi ntabwo ari guverinoma cyangwa inteko cyangwa se abaprofeseri cyangwa se abanyeshuri cyangwa abaturage b'abarundi bamubwira ati genda utubarize indagara cyangwa imikeke cyangwa ibikeri niwe ku giti cy'uba biba bimujemo none akavuga ati mwebwe dore turakize cyane nta gihugu kimeze ibyo ni ibintu ku muntu ku giti cye yego ariko hagati y'abarundi n'abanyarwanda nta kibazo gihari n'urukimenyimenye hari n'abana baba uzanabyumve hari n'abana b'abarundi bakora za reportage bazikorera za Voix de l'Amérique n'ahandi kandi bibereye hano i Kigali cyane uze kumva VOA cyangwa ahandi barakubaza bati ariko ati ni kanaka uri i Kigali kandi yavugaga iby'ubujumbura n'ibyo ahandi biriho rero ni ukukwereka ko ibintu bimeze neza nta kibazo kiri hagati y'Uburundi n'u Rwanda ariko gishobora kubamo kubera abantu nyine burya zitukwamo nkuru niko abanyarwanda bavuga iyo shobuje yavuze ibintu nk'ibi cyangwa akavuga ati nimufunge umupaka urumva ko ababihomberamo n'abaturage n'abantu basanzwe n'abataranamukora mu ntoki bataramugeraho hanyuma wajya muri Congo na Congo ni uko ndakubwiza ukuri ushaka mu kanya cyangwa muzanira telefone ndaguhamagarira abantu bari Goma nta kibazo bafite muri rusange barambuka bakaza ariko birashoboka hari igihe bagira gutya kubera ko umuyobozi wabo cyangwa ubuyobozi apana umwe muri rusange bavuga bati bariya abantu ni abanyarwanda bariya abantu ni abantu b'abatutsi b'imasisi bariya abantu ni abanyamurenge ibintu cyangwa i Bukavu cyangwa iyo za Minembwe n'ahandi icyo gihe babishyize mu bantu birihuta birihuta ujye ureba no mu mateka niko amateka bitwereka na jenoside burya yakorewe abatutsi mu Rwanda ntabwo ari abahutu bayikoze babipanze babigambiriye byabariye n'ubuyobozi bwababwiye buti dore aba bantu bameze gutya ni bene wabo w'inyenzi ni bene wabo ni uko n'uko dore uko babaye barabyigisha bifata igihe kinini kugira ngo babashyiremo naho mbere ntabwo ari uko byari bimeze ubwo rero ndakubwira umubano wa Congo na Rwanda nta kibazo rero cyakagombye kubamo n'ubwo ubu ngubu kandi urabibona bya binakubwiraga subiye ni Burundi subiye inyuma indege indege ziragenda Bujumbura na Kigali ikibuga cy'indege kirafunguye abantu baragenda rero ni ukuvuga ngo muri Congo mu Congo ntibigeze banabifunga yego ni wowe gusa wigirira ubwo buti batanyikubitira yego cyangwa abona abasirikare ariko n'ibindi nk'ibyo abaturage muri rusange hari abanyarwanda benshi bari Kinshasa mu rugo cyane bagenda n'ibigira ntuza bakamuka bakigira barazo imyaka akagaruka ariko iyo bikiri mu rwego rwa politiki ibintu biracika kandi iyo byageze muri politiki bigera no muri bigera no muri ekonomike ekonomike ni iby'ubukungu genda rero ubwo i Bugande nabikubwiye manuka ugende muri Zambia yego jya muri Mozambique Mozambique nk'ubu harimo ikibazo harimo ikibazo Mozambique kuko harimo abanyarwanda bagiye muri Mozambique ari impunzi yego bahunze ubutegetsi yego bahunze igitwugu bahunze ibyaha bakoze ni buryo umuntu ahunga ku buryo bwinshi ari abahunga inzara akavuga ati ninjye hariya nzajya wenda nagira icyo mbona yagiye guhaha ubwo bagiye guhaha hari abahunga ubutegetsi bati twebwe ntabwo dushaka ubutegetsi umeze gutya turagiye hari abahunga ibyaha bakoze noneho yakumva ibintu bimukurikiranye akiruka nk'agahunga n'ibindi n'ibindi noneho rero ubwo barahari rero muri Mozambique cyane bacuruza abandi bishe abandi bagira hari n'abariyo rero kubera guhaha nyine bagenda bagaruka icyiza cy'u Rwanda ni uko harimo politike yego u Rwanda rufite politike y'uko umuntu wese bamuha pasiporo akagenda iyo ashaka kandi rugaca ubuhunzi iyo ni politike y'inkotanyi yego ndemera cyane ku buryo igihe azashakira azataho genda uhahe nushaka kugumayo genda uhahe nushaka kugaruke ni nabyo wumva ibintu byitwa diaspora kera mu Rwanda nta kintu cyitwa diaspora bari bazi ubu ngubu diaspora hari abana umwana wese ufite mwene wabo i Burayi na hehe na hehe za Amerika naho ubuzima dore uyu nguyu duturanye n'umwana w'uyu ubu ari muri Amerika ngeze arya mbona aransezeye ati ngiye muri Amerika ugiye gukora iki ati ngiye tembera cyangwa guhaha ubu ngubu umuntu urimo hano amwoherereza nk'utudorari ijana ahubwo ushobora kumeza uteza dukura kuko baba ubukungu bwawe bwateye imbere biterwa n'icyo ukora
Yego. Kuburyo na n'umushomeri n'abari abanyamurenge. Bagiyeho iwabo byakomeye. Baragenda baba bafite ukuntu babatunga barya mu byo bita scheme, social scheme. Yego. Niyo yakohereza amafaranga amadorari ijana. Yego. Yeye ukumva aragukijije. Nasi naha amadorari ijana ngira ngo saba guhaye amafaranga. Amadorari ijana abagukije abaguvuye kure. Niyo yaguha 20. 20 yabara akasanga ageze mu 30. Cyane. Umwana akumva arakomeye. Ibyo rero nibigutangaze nibyo nakubwiraga muri za Mozambique bari abanyarwanda. Abanyarwanda rero ubu ngubu bafitemo ikibazo. Gitewe n'iki hariho nene abanyarwanda bagiye kurwanira igihugu. Yego. Babasirikari ahantu bita Capo Delgado. Yego. Yaragiyeho kera muri 82. Ni kera cyane. Nigaga kuri University Dar es Salaam ndahazi cyane. Ahako se ku mugani sibituranye na Tanzania arasoko. Umanuka apfa n'abantu bavuga iswahili. Noneho rero gucyo nkubwira nuko muri Capo Delgado abanyarwanda bagiyeyo ba RDF. Yego. Ku bufatanye mu byerekeye umutekano. Yego. Agati ya Mozambique na Tanzania na Rwanda. Bari bameze neza rero nta kibazo gihari. Yego. Nabandi ariko ejo bundi abamatora uwitwa Nyusi wari usanzwe ari perezida. Manda yirangiye ati ngaho ababishoboye ni mu gerageza. Watsinze rero basanga hafi mu majwi arenze 70%. Yego. Nuwo muri camagi ni nuwo muri parti ya Nyusi n'ubundi iyobora. Yego. Ariko akabundi witwa Mondlane isewe akora mukana mu muryango ukomeye cyane. Ba Mondlane nabo barwaniye ubwigenge. Yego. Kwa Mozambique. Nibyo nakubwira gabo ndahana hazi cyane kuko ahubwo bicutse zanje twabanaga bitwa ba professor Sozinyo Matsinye n'abandi. None aravuga ati yakabanye ibyo majwi. N'umugabo rero uzi kuvuga wa mwana bumwumvise. Aravuga inzoka zikava mu myobo ziruka. Noneho rero ati baranyibye baranyibye abantu bati kuko bakwibye ariko bikubitirana nuko basanzwe bafitemo ibibazo bihari. Yego. Muri Mozambique harimo ibibazo bya ruswa, harimo ibibazo byinshi. Baravuga bati koko twebwe uwo muntu ati mu mwange n'ubu bariho aravuga ngo bakora imyigaragambyo kugeza ejo bundi. Ni ibibazo rero bijyanye nabyo ku buryo abanyarwanda nabo bahari. Burya ni ikintu tatindaho. Yego. Ntabwo bameze neza ariko ntabwo ari ukuba ko ari abanyarwanda bafite ikibazo. Ntabwo ari cyo bari kuzira ko ari abanyarwanda. Oya. Gusa iburyo iyo umunyamahanga ahantu hose. Yego. Iyo ibibazo bibaye ni wowe bitangiriraho. Ni wowe bihera. Nawe babyitirira ariko ntabwo babyitirira abanyarwanda hariya. Bameze nk'abandi kuko ni n'abaturage bose muri rusange harimo imyigaragambyo. Yego. Njye ubikubwira n'ubu ngubu. Nagombaga no kujya guhura na ambasaderi wa Mozambique. Hano. Mu Rwanda. Ye hari nabo twatumye ni benshi ni ibintu byinshi hari nabo twagombaga guhurira mu muryango ni byinshi ariko rero cyo kubwira hari igihe iyo bigeze nko kuricecekera ukarebaho ibintu bijya. Yego. Ariko ku rwego rw'ibihugu na diplomasi y'abanyarwanda byifashe neza kabisa. Na ubwo rero muri make niba ashaka ibyo muri SADC na Cardinal n'ejo bundi mu nama yabo u Rwanda rwo yabereye i Burundi. Yego. Abanyarwanda bimeze neza sibyo kwa Fandi Kagame nabwo yigeze ajyayo. Kutajyayo rero ntumbaze impamvu kuko nabwo perezida iyo yohereje intumwa burya abakozi ababirangije ubu ugenda umuhagarariye kimwe na ambasaderi. Ariko si nawe wenyine Nasuruhusa yari yagiyeyo na Museveni yagiyeyo. Ibyo rero ni muri rusange Rwanda rumeze neza jye niko mbibona. Professor, na gufasha umwanya wenda hari n'izindi nshingano warukeneye kujyamo. Ndumva nagushimira ikiganiro twagiranye. Urakoze. Ubaye ubwada wa mbere mu basore barenze ye cyangwa amateleviziyo arenze 20 atanduhije. Yego. Abandi ndibagirwa kuko nanjye maja kwiganirira. Nimweraga n'amata nk'aya ngaya. Ari n'ahandi nashaka kwigira. Yego. Umana agakomeza ndodogoza akavuga. Kubera ko ibyo kuvuga mba mbifite. Yego. Wowe rero ubaye imfura cyane uti ari n'ahandi bagomba kwigira. Nta handi nagombaga kujya ariko no gukomeza mvuga nabyo
umuhogo urasarara ya cyane uwiteka kumwenyurire ahubwo uzagenda uzagaruka ubutaha nugira icyo ushaka kumenya cyane twiganirire cyane abanyarwanda bajya bagutuma hari icyo bashaka tuganira baze babigutume ubushakishe uze twiganirire naho ubundi urakoze cyane cyane uwiteka kumwenyurire yes ndagushimiye rero Professor Malonga nshimiye n'abari badukurikiye mbasaba ko mwajya mushyiramo ibitekerezo muri comment kugira ngo tumenye amakuru tubagezaho nimba banyura cyangwa nimba hari icyo twakosora murakoze.